Shalom, urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza, buri wese aba azi inshuti z'urugo, azikomeyeho kandi agakora ibishoboka byose kugira ngo azigumane. Umugabo agomba kumenya inshuti z'umugore we, n'umugore akamenya inshuti z'umugabo we. Iyo hari inshuti ituma abashakanye bashwana, abashakanye bagomba kwiganiraho kuko byanze bikunze hari impamvu bituma abo bantu bashwana. Ni byiza rero ko niba hari inshuti y'urugo ituma umugabo n'umugore bahora bagongana, bagomba kuyishishozaho bakareba uko bayibanira bafatanije. Muri iki gihe hateye inshuti mbi zisenya ingo nyinshi. Ugasanga umugabo afite inshuti ahisha umugore we, cyangwa umugore afite inshuti ahisha umugabo we, rimwe na rimwe no muri telefoni akandikamo amazina atajyanye n'abantu n'inshuti ze. Urugero, ugasanga umugore yanditse izina ry'umugore kandi ashaka kwandika umugabo, cyangwa umugabo yanditse izina ry'umugabo kandi ashaka kuvuga umugore runaka. Rero reba mu nshuti zawe, nusanga hari inshuti mubanye mu bwihisho, ndetse uzanasuzuma uzasanga iyo nshuti kujyana mu cyaha, uyireke. Kuko inshuti yose uwo mwashakanye atazi cyangwa atamenya, iyo nshuti ni gusenyera. Nyagasani rero aguhe kuyirekura, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.